bakunzi ba Kiti Radio ndetse na Kigali Today. Turi kumwe n'umuhanzi, umwe mu bahanzi bazwi cyane, bamwe bakunze cyane, akaba yitwa Ushaija Pascal. Ushaija Pascal rero afite byinshi yagiye atubwira, yagiye adusura kenshi, ariko n'uyu munsi afite byinshi ashaka kutubwira. Muri minsi afite indirimbo yitwa Irina. Irina abantu yakunzwe n'abantu benshi cyane, n'ubu ngubu kandi ni arimo aranayisubiramo kugira ngo abantu bazayumve cyane. Muzi washyiraho akantu gatoya abantu bakumva iyo ndirimbo. Ntabwo ari muremure, nta nubwo ari na mugufi, yararinganiye. Yararinganiye, ariko hari ukuntu bajya bavuga ngo umukobwa ufite amataye. Yari afite amataye, gusa afite mu nda hatoya, ariko afite amataye manini. Baravuga ngo ni inigo habiri. Ateye neza, ateye nk'igisabo. Kandi kenshi cyane,
rwose mvugishije ukuri burya ni naho kesha abagabo bakunda kwirebera niyo kriteri ya mbere umugabo itareye umuntu uteye neza hasi nizo kriteri za mbere umugabo areba kugira ngo nyine yumve ko agomba gukomeza gahunda yari afite imibiri yombi yari inzu mu bintu bibiri yombi mukaba mwarahuriye i Butare tuba twarahuriye mbona twahuriye ku Gisenyi niho twahuriye yaje mu bukwe murakundana yaje mu bukwe ari fille d'honneur agiye numva nari garçon d'honneur noneho tumenyanira aho ngaho turaganira ariko nkaba nanamuteye imboni ndi kuvuga ntiba mukobwa byanze kunze ngomba kumuvugisha tu kora narebye ukuntu ateye mbona ukuntu ndi kuvuga ariko ni wenda ngira amahirwe wenda nituvugana bigende neza nuko bigize gutyo mbafashije umuhanda ugiye kumureho ubwo turaganira yageze twabonye akanya gato ko kuganira ndetse muri iyo minsi akira aho ngaho atarataye ajya i Butare nzakubwira yuko ashobora no kuzaza nk'iwanjye nka naribanaga n'ifite inzu yanjye hari muri kangahe ubwo muri 86 nari ifite inzu yanjye inzu irimo agasima irimo n'agapurafo kuna akazu k'icyo gihe ariko kayi kameze neza karaka abantu bavuga ko ngo bari smart b'icyo gihe nako kazi babonaga ari smart ariko muri iyi bundi kigiye ku buryo utayivuga we ntabwo yaba ari smart byari by'icyo gihe wari ufite akazi icyo gihe cyo nari ufite akazi nigishaga muri cordial nari professeur ah ariko nibwo nari nkiri mutoya nibwo nari icyo gihe nari maze nk'imyaka ibiri gusa nigisha ntangiye akazi ubwo rero inzu yari iy'umwarimu ariko ari inzu nziza yari inzu nziza ariko muri ino mukino ntabwo bavuga ko yari na ntoya inzu yari ifite santimetero 9 kuri 7 urumva ko atari ka akazu karingariye k'icyo gihe icyo gihe wari ufite imyaka ingahe ubwo ufite imyaka ingahe nari ifite nk'imyaka 27 nari ifite 27 ubwo bishatse kumvikana ko ubwo nanze kuvuga ngo wavukiye hehe bivuze ko ubwo wari wavukiye ku Gisenyi hanyuma uburyo waje kuva i Kigali rero kugera i Kigali rero ukajya uva i Kigali ugiye i Butare uva i Kigali ugiye i Butare icyo gihe nimara kuvugana nawe aza kunsura mu rugo yaraje kunsura kureba ndabona icyo naramubwiye ariko ntabwo wagenda ibyo ari byose yataje kunsura mu rugo mbere y'icyo gihe yaraje ariko azana n'undi mukobwa abaguteza umutego azana n'undi mukobwa baza mu rugo bagera na nyina nabiteguye nabuze amafanta aho turicara turaganira ariko icyo niyo nabakije bwa mbere na mbere birumvikana kuko nk'umuhanzi nafashe gitari ndabacurangira nkagera kubacurangira uturirimbo tw'urukundo two nari nsanzwe mfite barishima cyane bigeze aho noneho bajya baransezeraho ubwo yaraje kumbwira yuko arije no kumbwira yuko ejo bagomba gutaha nibwo namubwiraga ntebe ubwo ukansigira rero aderese zawe zose kugira ngo byibura tuzajye dushobora kujya twandikirana ubwo rero turatangira turandikirana akiva aho ngaho hashize nk'iminsi ibiri gusa ntangira kugenda mwandikira ndamwandikira wacishaga mu iposita wacishaga mu iposita kuko ntandi nzira yari ihari na telefoni ntizabagaho kuko hari ukwandika ugahera ku iposita ubu navuga ku nyundo nkamanuka nkajya ku Gisenyi mu mujyi ndakareterekanye itembure nkayigurira ngo ku iposita nkagahita ntibakira muri buwato leta nkaba nzi ko leta yagiye nibura nko mu byumweru bibiri nkaba nzi neza yuko agomba ko yayibonye none yayimurira kuyibona nawe agahita asubiza nawe ikazongera kongeraho nyuma y'ibyumweru nka bibiri reka tubwire nk'ibaruwa ya mbere wamwandikiye yari yanditse mu ngo iki ntabwo nabyibuka ntabwo nabyuka ariko ikintu cyo nakoze cya mbere na mbere narabanza ishushanya turabo gushushanya nari mbizi byari ibintu byanjye ntabwo ari ibintu byanashakishaga gushushanya rero uturabo tw'amaroze icyo gihe rwose byari nk'umukino kuri njyewe kuko umuntu akaba yarasanzwe azi neza yuko nk'umukobwa umwandikiraga abakobwa nzi ko gitsina gore gisanzwe gikunda indabo iyo rero iyo ushyizemo ntako kantu akabona nk'ururabo aba yumva noneho yishimye kurushaho akavuga ati wede wa muntu koko menya nkunda nyabyo byuzuye ni ukuza kugera i Kigali rero
uburyo wageze i Kigali i Kigali bwo nari nsanzwe mpafite abavandimwe hari mukuru wanjye wabaga na murumuna wanjye wabaga ubwo rukumva ko navaga ku Gisenyi nkaza nkakora iskari i Kigali ngaha noneho nkaje gutare ubuke mu gitondo zindutse kugira ngo nze kubona ukuntu ngaruka kuba ko nagomba kugera gutare kandi ntagariki gutare mu mugi nageraga intuza ibutare mu mugi nkafata taxi moto za taxi moto kuri ya zarazi zahoze ko kuvakira cyane habaga twasuzuka bitagandwe ngo ni asa special nizo izingizi nkizigezi bagendera ntaza zari zitaraza yari amasuzuka icyo gihe ni rana yamavu numundire bokeje akeshi vado kijabu rya suzuki rigarukamo kuko niyo mapikipiki yarari icyo nyuma rero Irina aza kukwanga agira gutyo arabivanga Irina ntabwo yanyanze ngabishyire ku mugaragaro ntabwo yavuga bavuga wenda ngo twagize aho ngo aramakanira cyangwa se bigenda ukundi no naragiye ubwa mbere ndamusura ariko ibutari mu mugi nari mafite n'ikitsu cyo kuncungira aho ngaho kugira ngo ajya amena ndebera amakuru ye ko byifashe none narahageraga nkamufata tukajyana aho yakoraga ahubwo yakoraga mu cyaro ubwo rero urumva namuse hishure ebyiri nka gatatu gutyo ndumva nageje nko kwishyura eshatu noneho nyuma nibwo nagiye kumva numva wa mushuti yanjye arambwiye ati ibintu naje kumenya niko naje kumenya yuko Irina ashobora kuba agiye kurongorwa ngo mukane ndamubwira se ibyo by'urukumbira ni ukuri cyangwa se urashaka kumva kugira ngo umve uko ndi buvuge cyangwa se uri gushaka kugira ngo urebe uko byifatamo ato yabyo mubwira ni ukuri ibyo byaramuzanye bimuvanye gutareza kundeba ko nta telefoni zabagaho kandi akareba akabona yuko nanyandikira bizatinda kugira ngo bizangereho we yafashe urugendo arazarandi ati urabona yuko kuva i Butare kugera intanga hari imikino ufite hanyuma uza kuperereza umenya impamvu yatumye se yagutera umugongo mwarakundana ntanumva bibi ntabwo bimpaye amahoro icyo nakoze rero navuze niweho igendere kuko bwarakiye mu gitondo ahita agenda nanjye ngiye kureba ukuntu niyaranja nake perimisiyo ku ishuri ndebe ukuntu naza vuba ahangaha ubwo rero nibwo nagendaga naka perimisiyo ndagenda noneho i Butare ndakomeza ahandi ho nanyuraga n'ubundi njya kureba ngeze ku ishuri ryaho yakoreraga rero basanga abandi abakobwa bakoranaga narahabasanze none mbabaza amakuru ye nambwira ati ntawe ugikorera ahangaha ati Irina ntawe ugikorera hano yimukiye mu kindi kigo none se byagenda bite kugira ngo umubone nta matelefoni yabagaho nta kundi ati umva mu gikorera ahantu bamujyanye ni kure ntabwo nta nubwo twanabona n'umwanya wo kugira ngo tujye kuhakwereka ndavuga n'ibintu rero ntakabaruwakibona icyo gihe nabwo kuko nanatangiye no kugira n'amakenga akomeye cyane kuko icyo gihe narandikaga nakwandika zibona kuko ndubona narohereje nk'amaritiro atatu atasubiza noneho ntangira kugira amakenga akomeye none igihe nyiri mu makenga ndimo kwibaza ibyo ari byo kandi ndi gushaka no kugira ngo ndebe ukuntu nazajyaho njye kureba uko bimeze mbona uwo muhungu inshuti yanjye araje arabimbwira none ndavuga ibya bindi ntabwo byari biri kubusa kuko bigomba kuba ari ibyo ngibi ibyo byanze bikunze nyuma muza kumenya ko yagutaye impamvu uza kumenya ko ariyo mpamvu yatumye impamvu yabiteye urasabe ko kugeza ubwo nahise njya mba mu gihirahiro sinamenya ibyo ari byo nshakisha ko byamugendekeye ndabishakisha ndabibona kuko nta n'ukuntu nagombaga kubona informasiyo kuko informasiyo ni wowe wenyine wagombaga kuzima kuko rero icyo gihe ntongeye kumubona numva bineye ikibazo ariko naje kumenya nyuma yuko yagize kugira ikibazo cy'iwabo iwabo baramubwira bati ntabwo bashobora kuzagushyingira
kiryo ngiyo umusaza wo kugisenyi ntabwo twamushingira uri umunyenduga ntitwabwo byashoboka ati niba ushaka kugira ngo uzamusange uzishingira ariko ntabumenya ko namuza guherekeza rinagenda gutyo ubwo we nawe yagize ikibazo nyine aravuga abona yuko atasuzugura ababyeyi n'iki byose kandi abakera bakobwa bubahaga ababyeyi babo cyane kandi akumva yuko kwica ku muryango w'iwabo akaba avuga ati se ati nzabaho nasurwa nzabaho se bise naho nta muvandimwe ngira nawe rero ahitamo kubikora gutyo ariko agira ikibazo cyo kuzabimbwira aravuga ati se umuntu nari maze kwemerera byazashoboka bite kugira ngo nongere subire inyuma mubwire ngo ntabwo gishobotse ahitamo guceceka gutyo hanyuma nyuma mwaje kuza guhura yenda yarabaye umugore byaje kugenda bite bo nyuma twaje guhura bo duhura ari umuntu duhuje yakoze ibishoboka byose araduhuza kuko yari yaje kumenya amakuru yuko iyo ndirimbo ngo arayikundaga ariko aza kubikurikirana uko bishoboka kose kugira ngo amenye uwo yari n'uwo ari we ariko aza kumugeraho ubona bigeze aho baza kumenya na aderese ze zose na nimero za telefoni ubona arakiza ntiyambwira ati rwose ati naramubonye numva biranantangaje naratangaye cyane ku buryo nawe na nyine ntabwo nabyumvaga ariko reba Elina wo 1986 wongera uhure na Elina wo muri 2015 urumva ibyo bintu byoroshye niro turuvayi komeye 2015 koko naraganira nawe ndanamubaza ese ndirimbo warayumvaga ati narayumvaga ati ari nijye nayumvaga kagira agahinda akazimya radiyo ati nkagira agahinda akazimya radiyo rwose nkayizima nkumva ntashobora gukomeza kumva iyo ndirimbo kuko nabaganze intekerezo ariko nagukomerekeje kandi nta bundi bukandi tukaba twaratangiye ntakwanga nkaba narabuze uburyo mbikubwira none agahitamo kuyizimya akayizimya pe noneho akavuga ati ndetse aza byageze na nyuma ngaza no guperereza arambaririza kugira ngo akumva ntamakuru yanjye anayirukana gato nuko uburyo yatekerezaga yuko ntakiriho yatekereza ko ushobora kuba narapfuye ubu mujya muhura yo turahura tukablaga tukaganira akambwira ati ariko ndakwiyamye ati mubwire ngusabye ntuzandereze itagaza amakuru ati ndabizi tete ndamutse mpuye n'itangaza amakuru ntabwo nazarikira ati ndabizi ko najya nirirwa kuri radiyo gusa biganira n'ibyanjye ati uzambabarire niba ushobora kuba wangiriye ibanga rwose ibyo bintu ntuzandereze abanyamakuru